Mu Rwanda hatangijwe ibikorwa bitandukanye bigamije gutegura kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni ibikorwa byatangajwe mu biganiro Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside yagiranye n'itangazamakuru. Ibindi na Kwizera John Patrick afatanyije na Gatarayiha Pierre Celestin. Ibi bikorwa bibanziriza kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi bizamara iminsi 60. Nkuko Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside ibivuga, ngo bizibanda ku ngingo enye arizo kwibuka, tubumwe, guharanira ubutabera, kurwanya Jenoside n'ingengabitekerezo, kubazwa inshingano accountability. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside Dr. Bizimana Jean Damascene avuga ko urubyiruko rwahawe umwanya w'ingenzi muri izi gahunda. Icyo cyiciro kitazi neza amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, kuko Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye ari bato. Abenshi bari bato, abandi nabo bataravuka. Kugira ngo rero amateka y'igihugu arebana na Jenoside yakorewe Abatutsi ashobore gusigasirwa, birasaba byanze bikunze ko icyo cyiciro kinini cy'urubyiruko kiyamenya, kiyakangurirwa, kikamenya kuyasigasira, ariko kikagira n'ibyo kiyemeza gukomeza gukora. Mbere y'uko icyumweru cy'icyunamo gitangira, ngo urubyiruko ruzasura abasaza n'abakecuru barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bari mu nzu z'impinga nzima, banasure abari abasirikare bakomerekeye ku rugamba rwo kubohora igihugu, hakiyongeraho umwiherero uzahuza urubyiruko. Kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi hazagaragaramo impinduka zijyanye no kugabanya ibiganiro byari bisanzwe bitangwa, bizava kuri bitatu bibe bibiri, bitangwe ku itariki ya 7 n'iya 10 z'ukwezi kwa 4. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNRG Dr. Bizimana Jean Damascene arasobanura ikizi impinduka zigamije. Kuko niba umuntu afite iduka rye, afite imisoro atanga, afite abakozi ahemba, ukamufungira iminsi 5, amasaha kuva saa 9 kugeza na ku ikiganiro cyatangiraga saa 9, ubwo gufunga byatangiraga saa 8, hamwe na hamwe bakabitangira saa 7, bivuze ko amaze icyumweru cyose adakora. Ukareba manka aganye, ni ukuvuga ibyo atakaje bimutunga muri icyo gihe ni byinshi, ni byinshi. Kandi niba turi igihugu kiriho kiyubaka, giharanira kwiyubaka, kigomba kwiyubaka, tugomba gusigasira amateka, kuyazirikana, kuyaha agaciro, ariko tunafasha umuturage w'u Rwanda n'igihugu nabwo kudahagarika ubuzima bwo kubabeshaho. Kwibuka mu bigo bya leta n'abikorera bizakorwa, ariko bibe mu minsi yagenwe ibiganiro bizajya biberamo mu cyumweru cyo kwibuka, cyangwa ikigo runaka gihitemo umunsi cyakoreraho ibikorwa byo kwibuka bigendanye n'amatariki cyahisemo azwiho umwihariko runaka. Insanganyamatsiko y'ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi izaba igira iti "Kwibuka twiyubaka". Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, Kigali.